ubu mwambonye naragaruye agasura mwambonye naragaruye isura kuko hari aho nari ntinyitse hari igihe ntapfuye abanzi banjye bategereje kunshyingura imana yimana umurambo wanjye aho ngaho iyo mpageze murabona se ntakomeye murabona uwo mutware ibyo akora atari byiza nkora akazi nzinduka saa kumi n'imwe buri gihe nkatangira akazi saa moya mwami uwo mwami ni mwiza yitwa igitangaza yitwa umusiranenge Emanweli Imana iri kumwe natwe ari hehe arimo Yesu ashimwe cyane naje guhamiriza umutware w'abatware bose kuko muri iki gihe turi umugore mu ihema umugabo mu marembo nanjye aza single mother naje gushima Imana naje gushima Imana yankoreye ibikomeye no guhagarara hano n'igitangaza no kundeba gutya gusa n'igitangaza aposto nishimiye gutanga ubuhamya nkureba ndagukunda aposto ni mwiza aposto ni mwiza no mu mutima ni heza kandi aberaho abandi nk'uko ijambo ribidusaba arabyubahiriza imana iguha umugisha kose ubuhamya bwanjye rero ndabutangirira umugore mu ihema umutware wanjye wo mu mubiri amaze kugenda avuye mu marembo umutware witwa Yesu utwara abatware bose umutware witwa Yesu twarasezeranye tugirana amasezerano uwo mutware ntaharara ngo aharuruke uwo mutware ntagira ibihe ni ukuri naramwiboneye ubwanjye nari nkojeje isoni meze nabi ariko ndavuga ngo ni umubiri ureye ari uw'umubiri ariko ngiye kubona uwiteka yambaye hafi aranguyaguye uwo mutware yarantetesheje ndateta anyishyurira abana amashuri arabatunga basa neza biga heza arangije nanjye mpakazi atitaye uko nasaga kuko nari nteye ubwoba nk'uko umubiri yarebaga bikamucanga ariko uwo mu mwuka we yarahagaze aravuga nti ndakwemeye uriya mutware w'abatware sinzi uko namushima yagiye akoresha abantu be mubo yakoresheje na posa arimo ni ukuri sinzi uko yaba nanabishoboraga aposto nanamuheka mu mugongo kuko ni igitangaza mujye mumwubaha mumukunde
kuko nukuri imana iramukoresha ntabwo ari wowe ukoresha kuko urebye ibyo akora ntabwo yaba abikora nize masters mfite ikibazo cyo kwishyura school fees ariko yaramfashije nishyura masters ndayirangiye ntegereje kwambara ya kanzu ubushize muri All Women Together nabikomojeho ariko ndababwiza ukuri si ubwenge bwinshi nari mfite n'uwo mutware washatse kugaragaza ubutware muri njye kugira ngo abantu bafashwe ni ukuri noneho ejo bundi muri etabo muri etabo nari maze iminsi itatu nihereranye nawe etamu itaraza numva ngo etamu yaje ndavuga ni ngomba kwatendinga ntatendinga ariko ntarahimara n'iminsi myinshi ndashingi numva ubukwe bw'umukobwa wanjye ubukwe bw'umukobwa wanjye nabukuye muri etamu Yesu aransetse nabonye noble family yarahabaye kandi ni ukubera umushumba mwiza nagiye mbona abasista mbona aba brothers nareba iruhande nkababona nkumva naguruka imana ibaha umugisha mwinshi mwarakoze kunshyigikira mu byanyu mwarakoze none ubu rero mpagaze hano uriya mutware w'abatware sinzamuvaho twarasezeranye twambikanye impeta mu bintu byari bikomeye ubu mwambonye naragaruye agasura mwambonye naragaruye isura kuko hari aho nari ntinyitse hari igihe ntapfuye abanzi banjye bategereje kunshyingura imana yimana umurambo wanjye aho ngaho iyo mpageze murabona se ntakomeye murabona uwo mutwara ibyo akora atari byiza nkora akazi nzinduka saa kumi n'imwe buri gihe nkatangira akazi saa moya hagakora nk'abandi bose nkataha nk'uko abandi bataha nimurebe ibire bisigaye biento très biento biento très biento muraba mwibaza uriya ni mama Harieti cyane ngenda neza nshima imana nzaza hano gushima aposi ntabwo wasengeye ubusa imana irakumva oya byarahindutse ariko ni ukuri ndabashimiye aba sisters aba brothers mukomere kandi muhindure imana ibahindurira amateka mwese basabiye umugisha ku bw'umwami nahuye nawe ntabwo namubwiwe naramwiboneye amaso aba mfite ishimwe nshima imana bwari rito nkaba mfite n'ishimwe hari ishimwe ituro ry'ishimwe nkaba mfite n'ishimwe nshimira umushumba aposo ntabwo nabona icyo nagutura
ntabwo nakibona ariko uwiteka le créateur de tout le créateur de tout akumera icyo umutima wawe wifuza Umuziranenge Emmanuel Imana iri kumwe natwe ari hehewe ayingo ari hehewe ayingo ari hehewe ari hehewe nanjye ntabwo natashe ubwawe Hallelujah Hallelujah tusuje ariyo moko dukurikira online so nice being with you all mwakoze kuduha ikaze ntacyo nakongera ku magambo meza apostle amaze kuvuga Dawidi gusa ngo yatekereje kubakira Uwiteka Imana yavuga ngo nzaguha izina kandi mu rugo rwawe mu rubyaro rwanjye hazaba uruba ku ngoma gutekereza gusa ariko mwebwe ntimwabitekereje gusa mugiye no kubikora imana ibibuke kandi mubikore neza cyane tuje kuganira namwe ku muryango umuryango ni ikintu cy'inkora mutima ku mutima w'imana imana ishimwe cyane imana imaze kure mu muryango ahise iruhuka halo bamwe aratekereza umuryango wawe ukomeza ati kuhera imana ararutse iremye iwacu cyane niko mu Efeso gatatu avuga ngo ndashima data wa twese w'imiryango yitirirwa yose mu isi no mu ijuru n'uwawe waho nduri mu ipotopoto witirirwa Uwiteka so the devil has no right on your family Imana ishimwe cyane uko wavutse kose wamenya papa utamumenya wamenya mama utamumenya bakumenya batakumenya uri hano ntabwo igisubirayo so uri umugisha kandi n'umuryango wawe ni umugisha reka dukomere amashyi imana kubwiye gahunda nziza y'umugabo mu marembo n'umugore mahema cyangwa mwihema imana ishimwe cyane muri aya mezi abiri mu kwezi kwa cumi n'abiri jye n'uyu mukobwa mwiza tuzadukwije imyaka 35 turushinze natangiye kumwirukaho 87 ariko ndashima imana ko narwanye intambara nziza nkarangiza urugendo rwa fiancaye tukaba turi kumwe abongereza bavuga ngo ladies first reka abanze atubwire apostle yavuze ngo nimvuga ukuntu niteye igisasu nkamutinyuka n'ubu sindamutinyuka afite ijisho riri tafu ha ndi umugabo wo kwizera ndubahuka ndatinyuka imana ishimwe cyane ejo bundi mu minsi itatu ishize yagize birthday rutura october mufashe kumuririmbira afite amajwi meza
ntabwo navuze ngo mukoma amashi navuze ngo mundirimbire to you happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you fata mikro rero utubwire ariko nijye watangiye ntabwo nari mfite gahunda yo kushaka uyu nguyu najye mu giterane ahantu ababaye Burundi bita ku ntango haza umukozi w'Imana yitwa Moses Crora umusaza werutse kwisazira umukozi w'Imana Imana yakoresheje cyane muri aka karere yari yazanye n'umupastori ukuriye urubyiruko aravuga ngo urubyiruko ruri aha ngaha fite umugore n'umwana mutoya Imana yahaye Adamu umugore yamumuhaye ibanje kumusinziriza nimutuze izabaho wanyu iryo jambo rimbera rema menya ko mpawe umugore mu mezi make mpura n'uyu mukobwa ahantu mu mugi rwagati aha imbere kwa kapa kakobwa keza kari sharp kihuta kayina turahura ariko kakanyamwuka kandi turaganira sinamenya ko yikundira ibintu by'umwuka nanjye muganiriza verse haleluya umwuka arazakuyobora ukuntu usohora imitoma yawe mukubita ama revelation nayo nazindukiye mu munsi umukobwa arandeba mbona abaye ukuntu ariko ntabwo aribyo byari muri gahunda nuko ntacyo natekerezaga nivugiraga Yesu umukobwa ashize iminsi nakuwo musambwe ngo uzaze tuganirize muri serire yacu okay ndagenda sura mu rya jambo nyine hanyuma ntangira kumva ibintu nanjye ntazi ibyo ari byo rimwe ndagenda ahantu twari dufite ishuri rya Bibiliya bita Inyakarago ni ahantu hirya y'Ubugarama Murambya birometero nka 37 uvuye Bujumbura anakoranaga n'umushumba wanjye David Ndaruhutse marume kandi yantumye ibintu i Bujumbura ngiye gufata bus sanga zarangiye yasangiye kurara i Bujumbura ndakora iki ako kanya itekerezo cya mbere kujya gusura mwene data wa undi igeze kuntumira kubwiriza muri serire ndagenda twari dutuye mu ngagara mfata bisi muri vile mva aho muri vile njya aho bari bati umwana muri vile wa hari hafi ya finance ndio ndagenda ngeze hafi ya banki ya BCB mva ngo ariko se kwanza wafatitse yenda fatitse konesko ndi mu mwuka ndakata nisubira kuri bisi kuri gare ngeze kuri poste nsubira kuri gare ababaye Bujumbura barahabona numvishwe ngo ariko uratinyijwe gusa ndongera ndakata nsubirayo njya kureba uwo mukobwa ngeze mu rugo mama we turaganira numva arambaje ngo harya ufite imyaka ingahe ndamubwira ngo ngurangana na kini bamwita kini ngurangana na kini c'est-à-dire acokoze ya umutima ni kuki ntumviye ryajwi ryanganirije iyo nikatira nkata ariko birakomeza ndafatika rakomeza nkaguma njya kumureba wapi murabumureba uyu nguyu yarankabushije nkajya iwabo ari mu kazi nta matelefone yari ariho si nk'ubu ngubu ni za fixe ubanza kubanza ukagira ntayitabe nkajya iwabo urumva naraga nkora n'uwo mukozi w'Imana tugenda ijoro nkabona umwanya kumanywa narimo gukora afasha papa we nkagenda akanyinyora neza nkicara aho ngaho anyura imbere yanjye mureba ariko nkagira Imana famiye zacu zari ziziranye iwabo ni wacu so bakanyubaha papa akaza akanganiriza undi kwita
hanyuma ntabwo nasubiye muri serire ntabwo wongeye kuntumira muri serire nayo nsigaye nza kureba umuntu nkunda nkaca no ku bandi ntabaze se undi mwana aramutse neza bati nkataha gutyo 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 rimwe ndaza umunsi umwe ndaza kabisa nariye karungu nuzuye umwuka ndamwegera ndamugana urabizi ni uzaba nyina abana banjye ahita arambwira ngo amen ntabwo namwe ngo ndagukunda ndifuza ko tuzabana ntabyo gukubita ivi byariho nk'ubu ngubu ngo maze ngo will you marry me reka shwida ndamureba kumbe akunda abana bibi cyane umwuka wera azakuyobora namwe nti ni wo uzaba nyina abana banjye narandeba ngo amen nuko byagenze ubwo hari muri 1988 1989 dukora ubukwe Imana iduha abana babiri birahagarara n'ubu turacyategereje abandi ari mu marembo nanjye ndi mu marembo nari mwire mwihe murumva ntiturakwiza ijana ntawe ubizi ariko rimwe va kumusura nijoro ubyumve nta no kumwegera uyu mukobwa Imana yampa akamarayika erazi ko nuko byagenze hanyuma nkagenda nkamuganiriza cyagiye ahugutse nyine avuye mu bikorwa rimwe ndatanyuza aho hafi yo kwa kapa nababwiye imbwa zinyirukaho imbwa zinyirukaho ngiye gufata taxi kuri Novotel ngo ntayiwacu mu Ngagara imbwa zinyirukaho ndiruka nari nzi kwiruka n'ubu ndagerageza ariko icyo gihe byari bindi ndiruka ngeze ahantu mbonye izindi ngo mbana ibintu nari ndimo ni ibiki ndibwe n'imbwa mva kureba umukobwa numva imwana irambwe mu gifaransa iyo bikaze ivuga mu gifaransa ngo c'est moi qui ai fait le choix numva imana niyo yampitiyemo ishizeho kashe kugeza n'ubu ndashima imana yaturinze tubyaye umwana wa mbere yahise ajya muri koma abaganga barampakana bambwira ko atari burenze iminsi ibiri ariko turacyari kumwe ibyo tubaganiriza ibyo nanyuzemo biba byarantwaye ubuzima ariko ibyo tubaganiriza ni uko imana yaturinze iyo barapfakaye nta byinshi ari kubabwira wenda ari kubabwira ibigarukiye aho ngaho yaba narapfakaye nta byinshi nari kubabwira ariko ku bw'ubuntu bw'imana turacyari kumwe tugeze ku buzukuru turashima imana uko niko byatangiye nawe arabivugaho hanyuma wenda akomeze no ku rugendo nanjye nze gukomeza ku rugendo umwanya muto tuze kuvuga no ku ijambo imana ibaho umugisha kari umami ufite mikro yawe haleluya Yesu ashimwe imana ni nziza yewe nakuriye mu ishengero rya Anglikani nkura mfite imirimo nkura ndi umukuru wa korari niho twahuriye cyane cyane muri Anglikani ni naho twakoreye ubukwe ariko Imana nyakubyara izi gutoranya umuntu ndu umwana muto numvise nkuye kuba mu mana nkakunda imana nkakunda ijambo nkakunda gusenga nkumva nibwo buzima bunyoheye nari umukobwa twabonanye mfite imyaka 22 sinari nzi yari imana yari jyewe yari umurimo ndimo point 3
sinari nzi ibindi bintu byo ku ruhande kandi mbere yuko naza jyewe namye mfite abahungu baza kundeba baba Kristo kandi ababogara abahungu beza pe ariko bamwe bari banakijijwe ariko nkumva spirit yanjye ntiyemeranya na spirit yabo nicyo gituma nshaka kwankuraje abakobwa bari hano mube mu mana imana izagira gutyo bafungurire utarushe utirutse izamuzana ku mababa y'amasengesho nari umukobwa w'amaprincipe twakorana na papa yari umudantiste yari mekanisiye dantiste bariya bakora amapareye bakora amenyo dufite akazi kenshi kuko twakorana na leta abantu abasoda bakuyemo amenyo abantu ari twe dufite iryo soko rero kwari dufite akazi kenshi ku buryo yashobora kurara akora jyewe nkirirwa nkora narara nkora nawe akirirwa akora rero ubwenge bwanjye bwari muri ako kazi no mu murimo w'imana no mu rugo nta bindi narinzi kandi numva ndi satisfied nabo bose bazaga basanga imuhira twarinda dutandukana ntarajya no kubaramutsa kuko navugaga baransange muhira ariko icyo ngomba kuvuga ntatinze imana ikunda abayikunda ijambo ryo riravuga ngo nkunda abankunda kandi abashaka ubudahumeka barambona uyu mugabo mwiza rero ngiye kubona mbona twahora duhurira mu bikorane byo kwa David nanjye ndi umukobwa w'ijambo wuzuye ijambo pe sibyo Paul mu gitondo mbere yo gutangira akazi nabanzi ko mbanza gusoma ijambo nkabanza kuganira na papa nko akanyinspira icyo cyatumye ntajarajara mwabyumvise ukabaho uri sûr de toi-même ufite confidence mu mana nakuze nyogokuru yahora ambwira ngo ariko kini mwana wanjye dufite umutante mushiki wa papa wanjye mugufi mwiza nkanjye tuka nyogokuru rero akajya ambwira ariko kini nyirabwitiriri akaburu uwaho ububi bwiwe akabuguha wowe wenyine nkura rero numva ntari mwiza ariko kuba mu mana nkumva ndi very beautiful kubera numva kuba muri we numva mfite privilege numva mfite ishema ryo kwitwa umwana wayo ngo kandi niko turi rero nkreya confidence confiance nkumva nta muntu yapfa kunyigiraho ibyo ashaka kuko ndi umwana w'ibwami c'est pas n'importe qui yaza kumbwira utuntu tutari kuko jyewe ndi uw'ibwami nuko nari meze kandi n'ubu niko meze haleluya uyu muntu araza rero amasaha yacu aragiye uyu muntu rero araza twari dusanzwe duhura mu bikorane twabanje kujya duhurira mu makambi biblike hari amakambi biblike twahora tugira ikibimba tukagenda tukamarayo nka insemene mu makambi biblike ariko naba ndiho ndaserva abantu kuko nari responsable muri ayo maka najya kubona nkabona mwene data aramfuhira kandi akamfuhira nta n'icyo tuvugana ariko
yajyaga kubona akabona ndaza nkabwira umerewe neza waraye neza abona abandi akora koraho yabafataga gutya ariko kibazo ro cya online w'isi yose irimo kubikurikira ntakundi ehe hanyuma rero nkabona umuntu nkavuga nibiki aza kubimbwira ati buriya narashiraga uri urafata abantu ndamubwira nti people son haleluya rero aza kuza ariko uko aza kenshi nkabona rukundoroji yazamutse ariko je numva ndi calme muri jyewe nkumva nkeneye ijwi ry'Imana ndamukunda ni umukozi w'Imana ni umuhungu mwiza ni umuhungu afite kazoza kazoza ni ikirundi ejo hazaza heza ni umuhungu afite ejo heza nkumva akwije ibyangombwa ariko nkumva nkeneye Imana nubwo numva ndi atire ku byo nasengeye byose ariko si Imana muri biravuga iki nkumva nshaka ko eske niwe Imana iravuga iki kandi nkabona kwa nkunda nkabona amasinye yose ariko se papa wo mu ijuru waravuga iki ndiho ndabibwira abakobwa ngo mumenye mugire ama discernement cyane cyane mu gihe cyo igihe muriho mura abantu baza kubareba kuko abaza bose sibo vugana naso cyane cyane igihe uri mu ishengero cyane cyane igihe uri mu ishengero mwitorero vugana n'Imana wumve uyu muntu niwe kuko uwo yakurikiye yari umuhungu mwiza w'umukristo witonda ambwira ati reka tubinyarutse tujye muri Canada ariko umunsi umwe uwo muhungu numva arambwiye Kin urankunda nti ndagukunda bya mwene data ariko iby'umugabo n'umuhungu singukunda pe ntaho twajya arambwira ngo merci nari narabibonye ko ndiho ndakubita ku gihome rero mwige ndavugana n'abajenfi mwige kuba mu mana mwige kurondera icy'Imana ivuga bene data si byo gusabya mariage n'ubuzima bwose ushobora guhura n'intambara ugahura n'iki ariko iyo uzi ngo Imana yaravuze uba tranquille yes ashimwe tugira mariage ambera umugabo mwiza niwumva umugore avuga ngo umugabo mwiza jya ubyemera ariko uvugaho gato ukuntu byagenze kugira ngo unyemerere wavuze ngo waguma kubaza papa yaje kugusubiza byagenze bite ni ukubera mbona amasaha ariho aragenda nta kibazo okay Yes ashimwe. Byumve wumva ukuntu Imana yantabaye. Urumva rero uko kuntu naguma ndindiri y'Imana ivuga. Umunsi umwe niviriye gusenga kuri Anglican muri ville ntashe ndigenyene mwibarabara ariko ubwo entreta yara telefona cyane kuri irya telefone fix. Aka nari mfite umukopine akamucaho akamubaza uwundi mwana yabyutse amahoro ariko jyewe nkasa n'ufite ubwoba Imana itazambwira igitandukanye nkamukomeretsa kandi nanjye nkikomeretsa terma numva nkeneye kumva icyo Imana ivuga ku buryo numvaga nsa naho namuhebukira Imana imbwiye le contraire hanyuma umunsi umwe niviriye gusenga uwo mukobwa w'umukopine akamucaho nka mu gitondo akamubwira uwundi mwana yabyutse amahoro nkumva ni too much kubera iki kubera Imana ntiyari bwavugane nanjye
nkumva umunsi umubwira uwo mukobwa nti ndagusabye nasubira kuza ujye umubwira ko tutabonanye nkaba ninjijemo ikinyoma kandi twabonanye umunsi umwe rero ndataha mvuye gusenga ku mugoro ni umukobwa bari baturanye kandi baririmbaga muri korale hamwe hanyuma mvuye gusenga ngize gutya nari genyene ndabyibuka hari nko mu 18h30 ngeze harya kuri finance abazi bujumbura ngize gutya mbona ikintu kivuye mu ijuru kiramanutse kije imbere yanjye cyanditseho uko kuntu yazaga urumva yazimuhira tudahanye rendezvous yaza agasanga ndi mu kazi kavuga sinje guhagarika akazi kuko nta programme twari dufitanye eh babantu bama principe nawe akazicaraho barumuna banje bakamuganiriza bakagira gute yaheza agatuma ngo mumubwire basi ko ntashe nkaza nkamubwira wakoze kuza ubwo tuzavugana principles ama principe amahame None se nari kureka akazi k'abakiriya baza gufata ejo ntajya kwicarana nawe tutahanye program Okay Ariko kugira amahame ni byiza Ariko habamo n'ikinyabupfura Ugomba kuzuka mwegera kangwita mbabarire simboneka Ariko kuminyora Oya naraza nkamuramutsa kamem. Eh kumuramutsa mugahita umwinyoro kagenda kwigira intagondwa. Nimwumve rero aho Imana Imana uko yabigenjeje ariko babwire we babwire. Hanyuma. Hallelujah. Mukundi ntaye kweri. Ubu ni mushaka ko tujya no mwijambo. Washaka kumva ko ni ijambo eh naryo ni ijambo haleluya umunsi umwe kumugoroba hari nko mu 18h30 hamwe byiriza ni mugoroba utangiye kwira ngeze harya hafi ya finance muhira hari nyuma ya finance ngeze gutya mbona ikintu kikiriste kinini kiramanutse kije imbere yanjye cyanditseho utwo tuntu twose nagiye mukorera uko kuntu namwinyoye uko kuntu nabwira wa mu byanditseho bisoma nta si ntabwo ari ibintu neretswe nabonye ikintu kikiriste kimanuka imbere yanjye ntazaho gifatiye numva ijwi rirambwira ngo waruhishije umwana wanjye murumva mwabahungu mwe Reki juru ribavugire. Reka kugenda mwandika kuri Facebook I'm feeling so sad. She did this. Giruriya. Azahantu ari umufatire mwikona. Hallelujah. Komereza. Hallelujah. Iyo distije ndabisoma meje kubisoma numva iryo jwi ariko cyakiriste kimva imbere kira disparaisse ngenda rero mvuga mana ndakwinginze bahafi yanjye sinshaka gukora ibintu mu mubiri ndashaka umfata ukuboko icyo nkora cyose ndashaka kushiraho kashe yawe ariko kuva iryo joro numva ndabohoze numva nkwiye kuvuga icyaricyo mu gitondo rero ajya kuri mu gitondo telefone wa mukopine wanjye yari umuturanyi wanjye ndamubwira nti Edmond naca ko kazi mu telefone hanyuma haleluya aca ku kazi acara telefone mfata telefone ndamubwira Edmond I'm very sorry
ikintu cyose cyaba cyarakubabaje cyamvuyeho umbabarire nawe ahita afatwa n'ama emotion nyine arambwira ati nta kibazo nta kibazo nuko urugendo rwatangiye gushika uyu munsi ariko ndashaka kubabwira ko sinigeze ndogreta kurongorwa nawe gushika uyu munsi 35 le 30 décembre tuzadukwije imyaka 35 y'urugo rwiza y'urugo rwiza urambaza uti se nta hantu mudahuza nta hantu ntimujye muhura n'ibintu mudahuza of course tu hari gihe abona ibintu kwiwe nange nkabona ibintu kwanjye ariko imana ndabinginze muyigiri ya mbere mu rugo rwanyu reka duheze twubatse neza imana yaduhaye abana iduha ubwenge bwo kubarera neza twareza abana benshi tukira abana tukira abajeni mari twasoye nk'abana nka 30 gushingira ni kirundi ni imana yabikoze ariko imana ndibuka umunsi umwe hari ikintu tutumvikanye sinanakibuka gyeho nibagirwa vuba iyi ibintu byashize biba byashize umunsi umwe hari ikintu tutumvikanyeho hanyuma ndavuga ni kamem je ndumva rezo yanjye ariyo rezo ndaza ndamubwira ngiye kumubwira gutya urumva kabutindi yari kirindi yari kindimo urumva no mu mama kandi aba mama mahema niwe bamenyaho yanka Aburahamu yasabaga n'amavuta n'ifu abagabo tuba twibereye mu marembo tureba ibinyuraho n'iki rimwe arasenze imana irishyuye urumva umuntu araduheza agira nk'uko abarundi bavuga duha ibihumbi nimba ari ijana aramuhaye ati imana irishyuye ubwo ategereje icyari butegurire abana kwa pasitori ahora ahuzuye arayafatisha ajya gufata dushe ngo yitegure ajye ku isoko avuye muri dushe asanga amafaranga nayatanze uwo ni umugisha wo kuba muka pasitori araza ati amafaranga ari ni nayatanze uyahaye ne ntiyari umupasitori uvuye mu cyaro yari afite ibibazo ndayamuha ahubwo ati nta na dimiri wasigaranye mwamuhaye yose arababara ajya mu cyumba avugana n'imana imana iramukomeza oya hari umunsi umwe hari umunsi umwe sinzi ikintu tutumvikanyeho mbese ngo mujye mugira gutyo naje kumenya ubwenge nanjye nyuma kuko ntabwo yari ayanjye kandi bije byose ntugomba kubisubiza ariko uriga murabyumva uriga ugenda usobanukirwa ariko icyo kintu cyaramufashije urumva ko ntitwari duhuje ati ukwere turaguma dufata amadeni nibura urabona nawe baguha ariko nta n'ibindi rero byagiye bigenda gutyo imana agiye idufasha ariko ndashaka kuvuga ngo uhagarare neza mu izamu ryawe haleluya turaza kwivugaho gatoya we mami umunsi umwe sinzi ikintu tutumvikanyeho ndaza mvuga nti kame mujye mfite rezo ndumva ndi mukuri ndaza nje kumubwira ubwo nyine numva umwuka arambwiye ngo sepa lo moma iki ntabwo ari cyo gihe ngo iki si igihe cyo kumubwira ngira gutya ndakata subirayo icyo nshaka kubabwira mu rugo ni ukuba sensitive ni ukuba sensible y'umwuka kuko ushobora kuvuga igihe kitari cyo kigasenyura urugo umwuka ndawukunda
rero yutari muri wo nawe ntakuganiriza ariko mwige kumwumva kuko turahubuka ikindi kintu nize muri uru rugendo nukwimenya ukamenya tes défauts et tes qualités icyo kizagushoboza kuba mu marembo no kuba mu mahembo kwimenya reka mvuge ku bagabo abagabo kugira uhagarare neza mu marembo menya uwuriwe kuko numenya uwuriwe uramenya uko ukomunika na Sara ngo Aburahamu yari yicaye munsi y'igiti cy'umweraya ngo yice nariho ndibaza yari yicaye akora iki ko bari babiri gusa yari bari babiri Sara yibereye iyo ubundi ngo yicaye munsi ese yiyumvirike yavuga ati kazoza kanje n'umugore wanje kabaya kahe dupfuye tutagira abana yariho aribaza ibintu yari yicaye gutyo ariko akajambo kankubise ngo Aburahamu yunamura amaso ngo yunamuye amaso abona abagabo batatu baje ngo agenda kubasanganira arababwira ati nimuze mbahe amazi yo kunywa mbahe n'amazi yo koga ibirenge ariko yakoze ikintu cyo kunamura amaso nicyo ngomba kubwira abapapa n'abasore bari hano hari igihe tuba tunamura amaso tukaba busy mu tundi tuntu ariko iyo Aburahamu atunamura amaso aba yarahushije kumva promise haleluya haleluya iri jambo apotre iri jambo ngo yunamura amaso arabona rero yarabonye arababona hariho nabandi bunamura amaso bakabona ariko ntibagira icyo bakora ariko we ngo yarunamuye ngo ariruka arabasanganira ahejeje arababwira ati ndabinginze nimuce ku rugo rwanjye nimuze mwicare mbahe amazi mwoga ibirenge mbahe n'icyo ku bakicara ariruka abwira Sara yari mu mbere ati tegura ubugari tegura umukozi niyicinka agire gute tugaburira abantu nabagabo bihitira ariko nabantu bafite inyishu yabo nabantu bafite kazoza bagomba kubashikiriza haleluya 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 twiyubare twirinde ntitugahusha ama opportunity kuko iyo Aburahamu bari bagiye i Sodomu ni Gomora iyo atabahamagara ngo ababembereze promesa ya Isaka ntibari kuyibona no gutabarwa kwa Ruti yakoreye mu gihe hari igihe duhusha hari igihe duhusha ibihe bene data hari igihe duhusha ndasenga ngo nimuhushe haleluya itorero mugomba kubaka katedrale nziza nimuhushe ushobora kuba udafite uburyo ariko na bitanu byawe biraza ari 5 miliyari ariko nimuhushe akaryo uziko Sara kuba muri ya mahema yari yarimenyereje kumvira umugabo yaraje namubwira ati turagenderewe wowe kora ibi navuga ngo ahejeje kubikora bahejeje kurya Sara ngo aregera yeje niyajya mu marembo ngo ariko aregera kuko yaramaze gukora ibyo umugabo amusabye ngo yegereye ngo yumva babagabo baguwe neza yumva batanguye kumuganiriza ngo aho umwaka ugeza iki gihe cy'umwaka
nikigaruka ntabwo ari Aburahamu yagiye kubibwira Sara ati ba bagabo banganirije oya ahejeje gukora ibyiza ngo aregera arumva mu mahema urumva mu mahema uraseka mu mahema ya haleluya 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 musiko Sara yasesaga twengo katariko ngo araseka abamarayika abagabo baramubwira ngo Aburahamu Sara kwasetse ese hari icyananira Imana urumva Sara yarirebye abona ari akaheze aravuga ati yewe akaheze ni ikirundi yabonye ari intumbi abona ntacyo kimaze ate se yewe sinaba nkegera n'umugabo ese uwo mwana azacaye urumva niko bibiri yivuga ariko yari mu mare yari mu mahema mu mahema urahaganirira n'Imana mu mahema uhumvira Imana yo haleluya niba hari ikintu nabonye kiryoshye nukumva Imana niyo kado nshaka kubaha muri iki gihe mugira inyota yo kumva Imana mugira inyota yo gushaka Imana ngo Aburahamu natangaye ngo Aburahamu babagabo bahesheje gutanga promise muri uwo muryango ngo barahaguruka bajya Sodoma Aburahamu ntiyagumye yicaye munsi ya cya giti gusa ngo abwire ati mwakoze ku majambo meza mwaje kutubwira oya ngo yarahagurutse arabaherekeza ngo abaherekeje ngo Uhoraho niko havuga ngo aravuga ariko hari decision nafata ntavuganye n'umukunzi wanjye ubu yabaye umukunzi wiwe yari yarambitoranije kuva kera ariko kubwa ibihe bagiranye yabaye umukunzi w'Imana kuburyo Imana ibanza kumubwira projet igiye gukora haleluya iramubwira ngo Aburahamu ariko Aburahamu yabaherekeje ntiyabarebye gusa ngo ababwire bye tujye tumenya ibihe tugezemo nicyo dukwiye kubikorera ngo abaherekeje ngo haravuga ngo ariko hari ikintu nakora navuganye n'umukunzi wanjye Aburahamu iki kintu gikomeye ngiye gukora ifa ku mukunzi wanjye akimenye ngo aramubwira ati ngiye Sodomu kandi ngiye kurimbura Aburahamu atangura kumurezona atanga iyo nkuru murayize ariko icyo nizeho nuko dukwiye kuba sensitive ku kanaka ariko koze mu buzima bwawe n'umuryango wawe muri iki gihe cy'umuryango muri uku kwezi k'umuryango ndabinginze musenga Imana ibagese ku kintu gikomeye umenye icyo ukwiye gukora umenye icyo ukwiye kuvuga umenye icyo ukwiye kureka amasaharagi haleluya ariko hari kindi kintu kimwe nashaka kuvuga iyo umwuka muri kumwe nawe agucira inzira ariko nukubana nawe mubyifuze mumwifuze ari hafi yacu n'urwo rugendo twagenze gwatugiriye neza uyu munsi mu bihe bikomeye no mu bihe byiza mu bihe bibi no ukumva gusa Imana irakuganirije Yesu abaho umugisha ari ijambo yigeze kunganiriza kuri Sara urivugiye gato wabwiye abagabo ubwire n'abadamu Sara wanza Isaka aracutse bakora umunsi mukuru haleluya sinashaka kurivugaho ariko
reka ndivuge ugomba kumvira umutwara umunsi umwe nariho ndasenga ndiho ndasoma ijambo nza gusoma hahantu Sara ngo bagiye gufeta bagira anniversaire ya Isaka bicaye bicaye bariho baracelebrating banywa bariye bagize gute ngo Sara abona Ishmael ariho aseka Isaka aseka Isaka Sara urumva abana guseka ni bisanzwe abana ariko Sara ngo ahita arahaguruka abwira Aburahamu ati tout sweet kariya gahungu kawe ni kamfiri ruhande rw'umwana mwirukane nona mwirukane ibyari ibirori bihinduka umubabaro yigeze kuryumva ngigishaho rero nigisha abamama n'abakobwa nti ntitukabishe ibirori ntitukabishe umuryango mugatume ibirori bibiha sibyo simbivugaho cyane ariko mwe umwuka wera hari ukuntu agenda yigisha umuntu kubisha ibirori kubisha ibirori rakoze bivuga uko yakuganirije okay katukure kuruhuke wakoze haleluya imana ishimwe umwanya wagiye ariko ndongera kuri ibyo ngibyo umugabo mu marembo umugore mu ihema bwiriro muri kumuti ube ku izamu ryawe umwe wese mu mwanya we bizadufasha rimwe nakore surprise madame nari mvuye i Burayi cyangwa he kubwiriza sinamubwira umunsi nzazira akunda ka surprise cyane mitafata taxi ari kuri ya pole ya Kanombe ndaza nanga no kwibwira n'umushoferi n'iki kugira hataba fuite abona muhagaze hejuru mu gitondo murumva ibyakurikiye ariko turi mu nzira tuza no mu taxi men ndamaza ufite urugo yego ufite abana ngo dufite abahungu batatu ariko umugore aguma ashaka agakobwa abakore sinzi ukuntu babaye ntazi ukuntu nirwa mvunika nese nta kazi afite ubu yaba mu rugo gusa nijya uvunika ntiburiya rero we ntavunika waca hanyuma amubwira agakuru k'umugabo witotombye abwira imana ati imana ndarambiye ibintu byo gukorera amafaranga nkayazana umugore akayarya wenyine yirirwa akina n'abana umpindura umugore nawe abe umugabo yumva ukuntu bibabaza imana ati icyo usabye uragihawe abyuka abaye umugore azinduka ashyushya amazi y'umugabo aramutegurira ibyo kurya n'icyategura abana umugabo agiye kukazajyana abana ku ishuri umugore avuye ku ishuri anyura ku isoko arahaha arataha arateka mu gihe biri kuzikwa baramesa bimaze gushya yiruka ku ishuri kuzana abana saa sita arabagaburira mu gihe baruhutse abatera imyenda hagati aho umugabo arataha nimugoroba aramwakira nyine nk'uko abadamu bakira abagabo amuzimanira hanyuma nijoro akora inshingano z'abashakanye mu gitondo abyutse ati imana nabibonye ko nabo bajya bavunika usubize kuba umugabo ntabwo iby'abagore nabyibeshyeho imana iti oya ntabwo ngusubiza vuba umugabo ati mana cyagiye ko nasenze ugahita umbwira ngo ndasubijwe ubigenze biteti waraye usamye tugomba gutegereza waraye utwaye inda tugomba gutegereza amezi icyenda mbwirira umuvandi ushima imana uko yakuremye
ntabwo imana yibeshye kuvukura umuhungu ntabwo imana yibeshye kuvukura umukobwa icyo ni kimwe mu bintu ngomba kubabwira ikigira kabiri ntabwo ndi uvuge byinshi dusose cya kabiri muri mu rwandiko rwa gatatu Yohana yandikira witwa Gayo ati mukundwa ndagusabira ngo umererwe neza muri byose kandi ube mutaraga nkuko umutima wawe nkuko ubugingo bwawe bawudushireho murongo nkuko ubugingo bwawe ahandi bavuga ngo yoso umutima wawe haleluya batubwiye ikintu cya health na wealth haleluya kugira ubuzima bugira umuze no ku buzira umuze no ku no kugira wealth no kutunganirwa kumererwa neza wadushireho third episode ya John urwandiko rwa gatatu rwa Yohana bice igira igice kimwe gusa numurongo wa muri media byagenze bite wavuye ku marembo haleluya okay izina rya Yesu uyu murongo ndashaka kuwujyana kuko ugomba kumenya kwijuri gushyigikiye ngiro muvandimwe ijuri ragushyigikiye kugira ubuzima bwiza no kugira ibikenewe byose haleluya urwandiko rwa gatatu rwa Yohana third piece of John chapter 1 oh my adusomere apostle nashaka haravuga n'urwandiko rwa gatatu rwa Yohana rimwe kabiri haravuga ngo ukundwa ndagusabira kugira ngo ugubwe neza muri byose ube mutaraga nk'uko umutima wawe uguwe neza imana ishimwe cyane ugubwe neza muri byose ni prosperity haleluya utunganirwe ubone ibikenewe byose haleluya ariko kandi ngo ube mutaraga ugire sante nziza nkuko umutima wawe uguwe neza kuko umutima uguwe neza mu gihe uri urarinda amarembo kandi urinda n'amahema yawe urinda umutima wawe nkwifurije kwa kwizamu ry'umutima wawe Imigani 4:23 avuga ngo rinda umutima wawe kuruta kurinda ikindi cyose kuko iby'ubuzima kuko ariho iby'ubugingo byose bikomoka niho iby'ubugingo bingahe byose ngira umva nti ntabwo biri mu mufuka biri mu mutima iki kintu ni mu gisobanukirwa uzabaho neza kuko nimba mu mutima hameze nabi uzibwira ko mugenzi wariwe mubi kandi ariwe hari umugore yagumye yitotombera umuturanyi akabwira umugabo we ngo ari kuriya mugore yabaye ate kwanika amashuka atayarongoroye neza reba ukuntu asa umugabo atari ko gye mvuye hanze nabonye asa neza ari amashuka rera ngo ya bagiye kurasanga ni ibirahuri bye bisa nabi reba umutima wawe ngira umuvandimwe uti reba umutima wawe Benshi tujya mu rugo dufite ibikomere dufite ukuntu ba papa bafashe nayo ba mama bafashe nayo ba papa bigatuma umugabo yavuga ijambo gahita ufunga ingumu oya ndabasabye rinda umutima wawe rinda umutima wawe uyu mutima nushiramo ko Imana ishaka kumera neza uko byagenda kose uzamera neza Imana irabishaka ku prospera Imana yashaka kugira ubuzima bwiza. Amen. Mu Baheburayo 11:11-12 haravuga ngo Sara nubwo yari nk'intumbi ngo yatekereje yashize mu mutima we yuko yasezeranye ishoboye no kumuha umwana. Uva hangaha wahinduye intekerezo zawe. Muri uku kwezi k'umuryango ugira intekerezo z'uko urugo ni rwiza amadivorce ni menshi iwacu hari ibyabaye ari kuvanga avuga uti nubwo iwacu hari intumbi Imana ishobora gukora icyo yavuze umurongo wa gatatu mbasomera ni muri Zaburi 35:27 aravuga ngo mana undenganure muri bibiliya ijambo ry'Imana avuga ngo undenganure ahandi avuga ngo unkize
badusomera afite icyongereza naho bahasome mu kirundi no mu kinyarwanda no mu gifaransa no mu giswahili ravuga ngo ngo imana yishimira ko abagaragu bayo bagira amahoro ariko mu cyongereza hamwe hamwe za NIV naho yaravuga ngo imana yishimira ko his servants ba prospera oh hallelujah sinzi umurongo wari bashize zaburi 35:27 haleluya abakunda ko ntsinda nkuko bikwiriye nibavuze impundu bishime iteka bavuge bati uwiteka himbazwe wishimira amahoro y'umugaraguwe yishimira amahoro y'umugaraguwe abakunda ko ntsinda kandi imana ntishaka ibikora gusa ko nibigukorera abantu bazahora bashima imana ngo bahore bavuga ngo uwiteka himbazwe yishimira ko abagaragu be b'amahoro ariko umva mu cyongereza ko bavuga nimba wahabonye muri NIV let them shout for joy and be glad who favor my righteous cause and let them say continually let the Lord be magnified who has pleasure in the prosperity of his servant Imana irashaka kugubwa neza mu kantu kose. Hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Nimba ufite ubwoba bwo kugira mariage humura. Nimba hari ibibazo wagize mu rugo rwawe humura. Imana iracyabishoboye. Hallelujah. Ushobora kuba divorceje ugashaka kongera kurushinga ariko hakaba trauma Imana iri bugukize kuko irashaka yishimiye ku prospera ugira ubuzima bwiza kandi nimba wari ufite ubwoba bwo gusubirana n'uwo muntu hari abantu nzi basubiranye bimeze neza hari abasubiranye nyuma y'imyaka 10 hari abasubiranye nyuma y'imyaka 20 ubu bimeze neza haleluya haleluya Hallelujah. Navuga byinshi rero Imana ibagire neza Imana ibakomeze muri Zaburi 110 dusomere apostle Zaburi 112 Zaburi 112 kuva ku murongo wa mbere kugera ku wa gatatu ni 90 gusa ariko adusomere iyo 30 murimo gufashwa uko kwezi ube mu marembo ube mu mahema uri kwizamu ryawe wa mukobwa Ehe Zaburi 112 umurongo wa mbere kugeza kwa gatatu hanze. Hatangira havuga ngo haleluya hahirwa uwubaha Uwiteka akishimira cyane amategeko ye. Urubyaro rw'uwo ruzagira amaboko mu isi. Umuryango w'abatunganye uzahabwa umugisha. Ubutunzi n'ubukire biri mu rugo rwe. Gukiranuka kwe guhoraho iteka ryose. Umuryango w'abagize gute? Wabakiranutse uzagira gute uzagira uzahabwa umugisha abatu oya urubyaro rw'uwo ruzagira amaboko mwiza urubyaro ehe umuryango wabatunganye uzahabwa umugisha abatunganye isano atakora icyaha oya n'abantu right n'abantu bavuze ngo tuyemeranye n'Imana nubwo twagwa turongera tubyuke nubwo twashkwana turaza kubitunganya nubwo twavugana nabi turababarirana amen ariko aka kandi ko ku murongo wa gatatu karangubise muri 2015 mvuye iriya ndaje sinzi ibintu bibaye ndi mu cyumba ndimo gusenga nshikiye kwa murumuna wanjye ndo ndabaza imana nisomera bibiliya bisanzwe mu mazaburi nkunda amazaburi ngera kuri umurongo sanga nararaho busurinye ariko gende ndo ndasoma numva hamwe ngo ntongere gusaba kuko abicyazamburwa n'ibyo afite ahubwo urafite mvuze induru ni mu nzu y'umukiranutsi burya ubukire n'ubutunzi birimo ngiromva ati ntabwo ari apostle ubivuze ntabwo ari pastor wabisomye n'uwiteka ubivuze mu nzu y'umukiranutsi harimo ubukire n'ubutunzi ubukire ni bari abantu bakorera amafaranga akagura amazu bakagira utumodoka abo ni abakire ariko hari n'abitwa aba wealthy amafaranga niyo abakorera hari abakorera amafaranga bakayashaka
hari nabantu bagera hano amafaranga asigara yo ashaka andi amafaranga akagushakira andi ukaryamisha muri benera akaguma ashaka ahari ukashya muri stock exchange New York akagushakira andi ibyo byombi ngo biri mu nzu y'umukiranutse nkomere umuntu uri kumvamwa biri mu nzu y'umukiranutse so nari mfite ibintu biremereye mfite utwana twimfubye duhunze tuvuye Burundi ndabaza imana famiye ngire gute ngire gute imana impiverse ndayishimira maze kwishimira umunanya ndikira message ngo nawe se kutari Burundi ngo nakora iki ninyene 28000 dollars zihuta ahita ashiraho 30000 minota 5 haleluya ntabwo yarahari imbere ariko ufite ijambo yarahari ntabwo ndayarebaga ngira umvandimwe kuba utabireba ntivuga ko bidahari kuba ku izamu haleluya madamu ya aracuruza arakora imirimo myiza yinjiriza umuryango ariko igihe twari turaca mu bihe bibi bihiga ubuzima bwanjye yahise ahagarika akazi ajya ku mavi agasigara ambwira abantu ibintu bapanze akajya ambwira ati hari n'abantu batatu bari muri restaurant kanaka runaka na runaka nabonye akora ibi n'ibi twatuma abantu tugasanga niho bari bapanze kunyica uyu musimba ntariho ntabwo ari kubavuga ibyavuga ube kwizamu rya ntiyagira ikintu kigusuzugura umwana narwara umwana ninjira muri drugs ntushire hasi imana yashaka kumererwa neza ntabwo umwana azarangiriza aho ngaho azabivamo humura satani ntagusuzugure satani ntakugaragusa gati ntumwemerere umubwire uti ijuru riranyifuriza kumererwa neza muri byose no kuba umutaraga mwigisha abana banyu gutanga nk'uko yahoze avuga apostle umwana wacu ajya kwiga nta scholarship nkeneye ibihumbi 13 by'amadolari umwana ajya gusenga baratangisha ahantu ho gufasha i Rwanda aho yigaga bashaka gutanga amazi ahantu mu Rwanda turimo kuva mu bihe bibi nyine twisuganya igihugu cyubakwa abantu barimo gufasha hirya no hino afata amadolari 50 yaratanga yarafite 60 ambwiye ibyo yakoze nambwira ni Enoki ibyo bintu wakoze ni ibiki ndi mu rugendo ntabwo mfite amafaranga Amerika ntabwo ari Bujumbura upfa gutanga gutyo kuki utatanze 10 ugatanga 50 muribaza ni wa muntu ukwizera uhora wigisha pastor buhoro ku telefone twari Sweden na madamu 2010 ahita arambwira ngo ariko niko natojwe Imana iradutabara mu minsi ibiri umuntu aranyandikira ngo nuvuse ko azanye umwana bimeze gute ndamubwira ati mpa account ishuri ashyiraho 13,000 umwana atanze 50,000 ndashaka kugutinyura Imana izaguha ibikenewe byose bimwe mu bituma abantu batinya kuvugana neza mu muryango n'ubwoba bw'ubukene humura humura Imana aguhaye abana nimba ushaka ko azajya kwiga Harvard bazagenda Imana ishimwe wabivuga ntiyabirangiza ariko hari ikindi mama Pastor Chantal yavuze kuba disponible ku bana bawe ntube disponible gusa ku bana bawe we disponible ku muryango wawe we disponible ku murimo w'Imana Yesu mbere ko adukiza yaraje ngo abana natwe aba muri twe hanyuma abona kudukiza ibyo mwumva dukora nta buhanga burimo ngerageza kuba disponible Imana yangira ubuntu abana bacu bose bajya kwiga ari aba babiri twabyaye n'undi tureze bose Imana yangira ubuntu kubaherekeza ku ishuri nta kindi ndi bukore umwe n'umukobwa madamu yararwa adashobora kumuherekeza ndamuherekeza nkareba uko asasa nkareba aho aryama nkareba aho agura n'udukoresho tw'abakobwa ajya kumufasha kutugura mwabagabo umwe umwana w'umukobwa ntabwo ari uwa nyina gusa umwana ni uwanyu mwembe
ntibivuga ko kuba mu marembo udashobora kujya gufasha madamu mu ihema kugira ngo ibiryo byihute bize. Ikari cyacu cy'Ikinyafurika hari ibintu twahariye abagore, hari ibyo twahariye abagabo. Umwana ngo ariho arakora devoir abaza se ati papa harya Kinshasa iri hari arakora devoir ya geography ati baza mama ni ubiki ibintu. Yaramaje ati Kinshasa iri ngo genda ubaze mama we ni ujye ubika ibintu. Iyo ni culture yacu. Iyo ni culture yacu. Imana idufashe. Umva uyu mukobwa wanjye rimwe ntumira umuntu kwigisha mu conference ya Kinshasa arigisha aza kuvuga ukuntu umuprofesori muri kaminuza aza avuga ukuntu yatangiye kuganiriza umukobwa we ati n'abana ba Rwanda ndabagira counseling uwanjye kukina muganiriza kangwa mu gutwi sijya wabonye madame agiye muri voyage baragiye Dubai yaragiye Dubai kuhaha ibintu by'ikoresho bye. Iyo rero madame wabaga adahari anahitaga yigira kamami gato akitaho papa agira agakunda no gusohoka tuvuye gusenga ndamusohokana turarya gubwa neza. Umunsi ukurikiyeho hari konje nk'iminsi ibiri itatu nabwo njya kubwiriza dutashe nireka gusohokana ngo yatujye mu rugo batetse ni ngwino gusohokana turasohoka nitera icyuma ntangira kumuganiriza. Wagiye mu mihango ryari? Ubwo napfuye nashize. Umwana arambwiye nta bahungu. Arambwiye sinzi namaje turataha ageze mu rugo ahamagara nyina ati fata indege nonaho ugaruke. Ibintu byo kugumana na papa mbaza ibintu. Ariko tuba inshuti atanya no kujya ntuma n'ibyo bikoresho rimwe na rimwe. Ndabasabye umwese abe ku izamu ry'umuryango we n'ubwo utarashaka ube ku izamu ry'ababyeyi bawe basengere. Dawidi yatumye bavana umusoro ku muryango we yishe Goliyati bituma kwa Isaya batongera kuriha umusoro iwabo bahinduka ba mwana b'umwami. Amen. Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha cyane. Tubifurije umugisha muri uku kwezi k'umuryango. Tubifurije umugisha, umugisha, umugisha. Musengere ababyeyi banyu, musengere abana banyu, musengere abavandimwe banyu. Ufite responsabilite. Amen. Ntiwisuzugure ngo nuko nta bintu ufite. Ufite Kristo waremye umuryango. Ufite icyo wakorera umuryango. Ndavuze ngo ufite icyo wakorera umuryango. Ufite icyo wahindura umuryango wawe. Nimba munyemere muhaguruke dusenge. Haleluya. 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 Uri igitangaza. Uri igitangaza. Uri igitangaza nyir'ingabo Mana. Uri igitangaza ushizwe hejuru. Ushizwe hejuru. Ushizwe amaso yacu hari isezerano mu Batesalonike wa mbere 5:23-24 avuga ngo Imana nyiramahoro aba ari beza rwose mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri bizasanga bitagira ikizinga ubwo Yesu azaza. Ibahamagara niyo kwizerwa no kubikora izabikora. Aho ufunze amaso yawe, aho ufunze amaso ya nimba hari ikintu cyakubabaje, hari uwaguhemukiye warabikoze, ariko nyemerera turi mu bwiza bw'Imana uvuga uti runaka ndakubabariye. Ejo bundi nayoboye abana tu mu gihe cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi
muri 94 mu gihe cyo kwaka ukwezi kwa kane nayo abana kubabarira gusaba papa wabapfuye ari batoya mama kabarira ari wenyine umwana umwe arahaguruka avuga ngo papa ndakubabariye nari nkurakarenze ngo ninkubona nzakubitishye ngo ariko numva nakubwira ngo come and see what the Lord has done nimba harantu ubabaye babarira rekura ni kimwe mu bintu Imana ikora izamu ryacu rigakira umutima wacu gakira ntidukorere mwihahamuka tugakorera mwituze tirunaka ndakubabariye uwo musore waguhemukiye uwo muntu wakwangirije umwana akamuviora babarira ugurutse Imana ntabyo nshoboye ariko kubwira ijambo ryawe ndabikora runaka ndakubabariye we wanyiciye ubuzima we wanzanyeho izindi ndaya ndakubabariye ndakubabariye wa mugore wansuzuguye ndakubabariye wa mwana wankojeje isoni umuryango ndakubabariye ngarutse ku izamu ryanjye ry'urukundo rw'umuryango ry'urukundo rw'abana b'Imana data Imana imaze kurema umuryango yararuhutse umuryango ukurikirana no kuruhuka ngusabye akaruhuko aho uri hose ngusabye akaruhuko winjire mu karuhuko guhangayika bibe amateka iwanyu byibagirane ituza amahoro mu kiganiro amahoro mu rushako amahoro mu kazi amahoro mu mashure akaruhuko impande zose akaruko amanywana nijoro akaruko imbere n'inyuma akaruko utanga cyangwa wakira kuko biransema Heburayo.